Nitwa Mukanyiribambe Josephine, umuyobozi wa koperative Icyerekezo Simwe. Turi abanyamuryango 263, abagore 116, abagabo 147. Duhinga ku buso bungana na hegitari 36, duhinga ibigori n'imboga. Mbere twahingaga ubuhinzi bwa gakondo. Kubera inama z'ubuhinzi n'ubworozi twahawe na Projet Map, umusaruro wacu wariyongereye ku buryo bushimishije. Ubu tweza toni 150 tuvuye kuri toni 80. Dukoresha imborera ndetse n'imvaruganda, dutera imbuto z'indobanure, dutera imiti yica ubukoko ku gihe, tukanavomera iyo imvura idahagije. Imbogamizi duhura nazo. Abanyamuryango bamwe na bamwe baba badashaka guhuriza hamwe umusaruro. Hari n'abandi badahingira igihe, ariko tukagerageza kubyumvikanisha mu banyamuryango ntawe tubangamiye. Twagize amahirwe yo gusurwa n'abantu baturutse impande nyinshi baza kureba iterambere ubuhinzi bw'ibigori butugejejeho. Urugero, urubyiruko rwo mu Bubiligi twabasobanuriye iby'ubuhinzi bwacu barabyishimira. Batumye dufunguka mu myumvire ndetse dutera imbaraga zo gukomeza ubuhinzi. Twasuwe kandi n'uhagarariye umuryango Interdit Fraternité, tumubwira ibyo Projet Map yatugejejeho. Twarasabanye, turabyina, yongera kutugira inama yo kutazasenya ibyagezweho. Umusaruro mwinshi mwiza watumye abanyamuryango biyishyurira ku gihe ubwisungane mu kwivuza no kurihira abana amashuri, kurya neza no kwambara neza. Tukaba dushimira umuryango wa Projet Map wabaye igisubizo cy'ibibazo abanyamuryango bari bafite kubera ubumenyi baduhaye. Kose. Ngabo nziza bakwiriye.